igihugu kiri mu byo abanyarwanda bagira amagambo ubundi koko aba afite uburemere kiri mu kangaratete. Rimwe na rimwe n'iyo ubirebye hari igihe ku ruhande rumwe aba ari ibintu bibabaje cyane, kuko ahanini icyakomeje kuranga u Rwanda n'abanyarwanda ni urupfu kurusha ubuzima. Radisha ku ijwi rya Rwanda Freedom Movement ivugira Washington DC, turi kwa gatatu tariki ya 16 Kamena 2021. Tugiye kubagezaho ikiganiro twahaye inyito impagarike y'u Rwanda 2021 igice cya mbere. Impagarike y'u Rwanda 2021 ni manifesti yo gutabara abene b'igihugu, kubunga, kubomora, guharanira urumbuke no kubaka u Rwanda rwihagazeho mu ruhando rw'igihugu mpuzabihugu bya Afurika y'Uburengerazuba. Muri kino kiganiro muri kumwe nanjye Joseph Ngarambe wa kibateguriye. Ndabashuje kandi abandi turi kumwe twateguranye kino kiganiro ni bagenzi banjye Dr Theogene Rudasingwa na bwana Sixbert Musangafura. Nagira ngo rero niba inshuti muriho munyumva, mufate mikro duhereye kuri Theogene Rudasingwa, mufate mikro noneho musuza rero batwumva, dutangire kino kiganiro. Ndabashuje Joseph na Musangamfura. Ndabashuje kandi nsuhuza n'abakunzi ba radio n'abanyarwandakazi bakurikirana ibi biganiro, kandi tubifuriza gukurikirana iki kiganiro neza. Murakoze cyane muvandimwe Theogene. Sixbert, niba uriho unyumva wafata mikro none ugasuhuza abari batwumva. Ndakumva neza Joseph Ngarambe, ndagusuhuje. Nsuhuje na Dr Rudasingwa, komera. Nsuhuje nyine na Dr Theogene Rudasingwa turi kumwe muri iki kiganiro. Nsuhuje kandi abarwanashyaka bishakwe Rwanda Freedom Movement. Nsuhuje n'abanyarwanda bari muri Rwanda Truth Commission, ya komisiyo kuri Rwanda. Nsuhuje n'abanyarwanda bose bazakurikira iki kiganiro n'abandi bumva ururimi rwacu. Reka rero dutangire ikiganiro impagarike y'u Rwanda 2020 igice cya mbere. Impagarike y'u Rwanda ni inyandiko yashyizweho umukono n'inama nkuru y'ishakwe Rwanda Freedom Movement mu izina rya komite nyobozi y'ishakwe Rwanda Freedom Movement na Rwanda Truth Commission. Abagize inama nkuru n'abakurikira bashyizeho umukono kuri ino nyandiko ni Theogene Rudasingwa, Eugene Ndahayo, Nkiko Nsengimana, Joseph Ngarambe na Sixbert Musangamfura na Jonathan Musonera. Ino nyandiko yasohotse ku itariki za 30 z'ukwezi turangije kwa Gicurasi, mu ndimi enye: Ikinyarwanda, Icyongereza, Igifaransa n'Icyesipanyol. Ni inyandiko yashimwe cyane n'abantu twayoherereje bazwiho ubumenyi bukomeye ku bibazo by'u Rwanda. Kino gice cya mbere tugiye kubagezaho mu by'ukuri nk'umusogongero. Nkaba nsaba rero umwe mu bayiteguye turi kumwe hano nuvuga Sixbert Musangamfura gutangira avuga mu by'ukuri imirongo migari, abagezaho imirongo migari y'ino nyandiko. Sixbert Musangamfura, ijambo ni ryawe, twumve nyine tusogongeze abariho twumva, tubabwira imirongo migari y'ino nyandiko ikomeye cyane. Ijambo ni ryawe Sixbert. Urakoze cyane Joseph Ngarambe. Iyi nyandiko twatangaje ifite inyito impagarike y'u Rwanda mu mwaka wa 2021. Ikaba ari inyandiko nubwo tureba u Rwanda uko ruhagaze ubu ngubu, turahera kera tukaza tukagera ahangaha, ndetse tukareba n'imbere ahazaza, tugatanga n'ibitekerezo by'ukuntu ibintu byajya mu buryo. Iyi nyandiko nyine ni manifesto yo gutabara abene igihugu,
kubunga, kubomora, guharanira uburumbuke no kubaka u Rwanda rwihagazeho mu ruhando rw'ibihugu byunze ubumwe bya Afurika y'Uburasirazuba. Ndumva ahangaha Yozefu Ngarambe yahasobanuye. Yanavuze ko uyu mushinga wateguwe n'imiryango ibiri, ishakwe Rwanda Freedom Movement na Rwanda Truth Commission, komisiyo y'ukuri ku Rwanda. Ibitekerezo kandi bikubiye muri inyandiko bikaba ari bya komite yose y'uburi shyaka ndetse n'abayobozi ba Rwanda Truth Commission. Inyandiko ubwayo yanonosowe nk'uko wabisobanuye kuko n'inama nkuru y'ishyaka ishakwe Rwanda Freedom Movement igizwe n'abo wari wavuze numva atari ngombwa kwirirwa mbisubiramo ahangaha. Inyandiko itangira isesengura iki gihe kidasanzwe usanga abantu bose mu gihugu no hanze bayabanze bategereje ukuntu ibintu bigiye guhinduka mu gihugu cyangwa ibintu ukuntu bigiye kugenda. Hari ibibazo byinshi cyane abantu bibaza, noneho ugasanga abantu bari mu gihirahiro. Ahangaha Dr. Theogene Rudasingwa araza kuhasobanura birambuye. Ibindi tuvuga muri inyandiko nk'uko nabikomejeho hejuru, tuvuga incamake y'amateka y'u Rwanda, tugahera mu 1894 tukageza muri 2021. Kuba duhera hariya, turahera ku kintu gikomeye cyane cyabaye muri iriya myaka kigatuma ndetse ibintu byinshi cyane bihinduka nk'uko tuzabyerekana muri iyi nyandiko, uko muri ibi biganiro tugiye kuzajya dukora. Ni kudeta ya Rucunshu, na kiriya gihe nabwo Abadage baje mu Rwanda. Abadage bageze mu Rwanda muri iki gihe nyine cya kudeta ya Rucunshu, hakiri ibise bikivirirana, mbese ibise bikiri bibisi. Iyo kudeta ndibuka ko yatsembatsembye Abanyarwanda b'Abatutsi bo mu bwoko bw'Abanyiginya, bamwe bagahunga igihugu, abandi bakicwa, nyine abandi bakamera nk'aho babaye ingwate mu gihugu cyabo. Turasesengura mu gika cya mbere ubukoloni bw'Abadage bwamaze imyaka mike mu by'ukuri 1894 kugeza 1916. Tukajya ku gika cya kabiri aho twerekana iby'ubukoloni bw'Ababiligi guhera mu 1916 kugeza mu 1962 ubwo u Rwanda bwabonaga ubwigenge. Ubukoloni bw'Abadage mu by'ukuri bwabaye bugufi ku buryo butagize ingaruka ndende nk'iz'ubw'Ababiligi babazunguye. Kimwe n'Abadage babanje kubanza kugaragaza ingufu, baratsinda, noneho bashyira ubutegetsi bwabo hejuru y'umwami. Noneho umwami, abatware bose n'abaturage bahinduka ingaruzwa muheto z'umwami w'Ububiligi wari uhagarariwe na guverineri uganje. Aha tuzavuga no ku ruhare rwa Kiliziya Gatolika mu magambo ariko avunaguye. Mu gika cya gatatu turasesengura revolisiyo y'Abahutu yo muri 59. Iyo revolisiyo imyaka yayo nyine ni 1959 kugeza mu 1962. Ihangana hagati y'amoko ryakomeje gufata indi ntera, igihe Unari mu Kinyarwanda bavuga ko ari Runari na MDR Parmehutu byaharaniraga kurushanya ingufu imbere y'Abanyarwanda. Muri icyo gihe kandi ku mugaragaro Kiliziya Gatolika n'ubutegetsi bwa gikoloni y'Ababiligi bwabogamiye ku ruhande rw'Abahutu mbarwa bari barize amashuri. Mu gika cya kane turavuga kuri Repubulika ya mbere. Iyo Repubulika yagiyeho muri icyo gihe cya 1962 kugeza muri 1973 ubwo yahirimaga ikuweho na kudeta. Ku butegetsi bwa Perezida Gerigori Kayibanda, u Rwanda rwabaye igihugu kiyobowe n'ishyaka rimwe, ku buryo gahoro gahoro ubutegetsi bwinshi bwagiye mu maboko ya Perezida. Mu gika cya gatanu cy'iyi nyandiko tuzavuga ku butegetsi bwa gisirikari bw'Abahutu bo mu majyaruguru y'igihugu guhera muri 73 kugeza muri 1994. Ku butegetsi bwa General Major Juvenal Habyarimana yakuyeho itegeko nshinga n'ibikorwa bya politiki bindi hanze y'ishyaka rukumbi rya MRND yashyizeho mu 1975. Icyo gihe Perezida Gerigori Kayibanda yamufungiye mu nzu, yicishwa inzara, aza kwicwa burundu ku wa 15 Ukuboza 1996. Mu gika cya gatandatu
hariya dusesengura intambara yo muri 1990 y'inyeshyamba z'abatutsi yatangiye mu 1990 irangira mu 1994. Tukibutsa ko kuwa mbere Ukwakira muri 1990 aribwo ingabo z'inyeshyamba za FPR Inkotanyi ziyobowe na General Fred Rwigema zambukaga umupaka zikaza mu Rwanda. Dukomeza muri iki gika tugeza ku gihe cya jenoside yakorewe Abatutsi, aho twerekana ko ubwicanyi bwakorwa n'ubuyobozi bwa MRND mu nzego zose n'ibishamikiyeho nibwo bwatangije nyine cyaje kwitwa iminsi 100 ya jenoside yakorewe Abatutsi. Tunerekana kandi ko n'abahutu bishwe ku bwinshi n'ingabo za FPR za General Kagame n'iperereza rya gisirikare ryitwaga DMI. Ubu bwicanyi twe twemera ko ari jenoside, ibyaha by'intambara n'ibyaha byibasiye inyoko muntu mu Rwanda no muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Mu gika cya 7 cyari amateka tuvuga ku ngoma ya gisirikare y'Abatutsi yagiyeho muri 1994 kugeza ubu ngubu. Nyine ingabo za FPR Inkotanyi zimaze gutsinda ingoma ya Habyarimana zahise kuwa 4 Nyakanga 1994 zitangaza ko nyine zafashe igihugu. Icyo gihe Umuhutu Pasiteri Bizimungu yagizwe perezida wa Repubulika, ariko mu by'ukuri imbaraga z'ubutegetsi, imbaraga z'ingoma nshya zari mu maboko ya General Paul Kagame, nubwo icyo gihe ari vice perezida akaba na minisitiri w'ingabo. Muri 2000 ariko Kagame yahiritse Bizimungu aramufunga, aza kumugirira ikigongo. Nyuma y'imyaka 5 amucira mu gihugu imbere, ingoyi akiriho kugeza n'ubu. Turasesengura uko ibintu biteye n'aho bigenda byerekeza. Tukerekana ko mu mateka y'u Rwanda nyuma y'ubukoloni ingoma General Kagame niyo imaze igihe kirekire kurusha izindi zose zabayeho. Hari abanyarwanda benshi batazi iyi ncamake y'amateka y'igihugu cyacu, cyangwa se nyine iyo ncamake y'imyaka 127. Hari n'ababona ari amakuru atandukanye ku mateka adafitanye isano namba, adafite aho ahuriye. Ubundi ari amateka nubwo tuvuga ngo, nubwo hari abavuga bati turabona bibe ntacyo bihuriyeho ntacyo bipfana, mu by'ukuri usesenga usanga hari akagozi kagenda gahuza biriya bika 7 twavuze hejuru muri ari amateka. Natanga nk'ingero 2 gusa, izindi ngero tuzazitanga nyine mu biganiro bizaza. Mbere ni kuriya kurunda ububasha bwose mu maboko y'umutegetsi ntavuguruzwa, ukomoka muri bumwe mu moko y'Abanyarwanda, ariko akubakira ingoma ye ku gatsiko k'indongozi bahuje ubwoko kugira ngo kamufashe kugeza ubutegetsi bwe kuri rubanda. Aha kabiri na urundi rugero rwa kabiri natanga ni ku ruhare rw'ingabo no gukoresha ingufu n'ubugome byabaye ikintu cy'ingenzi mu guharanira ubutegetsi, kubugundira no gukandamiza rubanda. Inyandiko yacu ikomeza nyine isesengura impagarike nyakuri y'u Rwanda muri uyu mwaka wa 2021. Uko u Rwanda rumeze ubu biteye impungenge. Nyuma y'imyaka 27 kuva muri 1994 FPR Inkotanyi ifashe ubutegetsi, ingoma y'igitugu yashyizweho na General Kagame yahungabanije abanyarwanda baradagara. Abenshi bararuciye bararumira, igihugu muri rusange kiriheba. Ibi tuzabisesengura mbese mu buryo bwimbitse igihe tuzaba turiho mu bice bizakurikira iki ngiki twahereho cy'iriburiro. Tuzanerekana uko Abatutsi bamerewe kuri iyi ngoma ya General Kagame, uko Abahutu bamerewe kuri iyi ngoma, n'uko Abatwa bameze. Twasesenguye kandi mu nyandiko yacu uko ubukungu bw'igihugu bwifashe. Ubukungu bw'igihugu bwifashe, cyane cyane hari ziriya mvugo z'ibinyoma y'uko u Rwanda rutemba amata n'ubuki, none iyo mvugo ugasanga ikomera kogera ko ari igihugu kiriho gitera imbere mu buryo bwihuta cyane. Noneho ugasanga imibare y'ubukungu bw'igihugu ari imibare bagenda batekinika wa mugani, iyo jambo risigaye rikoreshwa, ibintu bagenda bapfundikanya nyine kugira ngo berekane ko ibintu biriho bigenda bizamuka buri gihe. Nyamara wareba umunyarwanda aho ari, ugasanga umunyarwanda arashonje,
ugasanga umunyarwanda yarashobewe, ugasanga umunyarwanda yifashe mapfubyi, abantu bongeye kurwara amavunja, kandi ibyo bintu nibura igihe igihugu kimaze gifite ubwigenge byari bikwiye kuba byaracitse burundu. Ikindi tuvugamo aha ngaha ni ikintu cyo gukangisha igisirikari n'umuco wa gisirikari mu gihugu, ku buryo nk'iyo urebye nk'iyo bavuze nk'umuntu afandi cyangwa se umusirikare uyu n'uyu w'ipeti rinini, iyo bamuvuze ubona ko abantu bahungabana, ugasanga mu by'ukuri igisirikare cyaragiye mu buzima bwa buri munsi bw'abantu, ku buryo abasirikari ari bo nyine bica bagakiza muri kiriya gihugu. Tuzasesengura kandi n'uruhare rwa DMI, ziriya ntasi kirimbuzi zihariye za Generali Kagame. Tuzasesengura n'iriya politiki y'u Rwanda yo guhungabanya umutekano n'ubusugire bw'ibihugu byo mu karere. Noneho ugasanga ahubwo Perezida Kagame ari we uriho wigira amagwandi, mu by'ukuri nk'umuntu uriho urengana, nk'umuntu uriho ushotorwa, kandi ikigaragara ari uko u Rwanda ari rwo rushotora ibihugu byo mu karere. Tuzavuga no ku mashami y'amashumi amaze gushaka hirya no hino arandaranze ku isi, yirirwa yogeza u Rwanda, avuga ko u Rwanda ari igihugu gitera imbere mu buryo butangaje. Ugasanga ndetse harimo n'abantu b'ibikomerezwa bahoze bategeka ibihugu bikomeye. Aha tuzatanga ingero zirimo ba Bill Clinton wahoze ari perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Tony Blair wahoze ari minisitiri w'intebe w'Ubwongereza, Nicolas Sarkozy wahoze ari perezida w'Ubufaransa, ruka muri iyi minsi nigeze kumva ko afunze, sinzi niba yarafunguwe. Hari na Emmanuel Macron nawe uriho ujya muri iyo nzira mu buryo buriho bugaragara cyane. Hari n'abandi b'ibikomerezwa bazwi ku isi nka ba Rick Warren na ba Susan Rice, Claire Short, Andrew Mitchell na Joe Ritchie na Howard Buffett, hamwe n'abandi bantu bagize ya nama ngo yo kugira inama perezida wa Repubulika. Tuzasesengura kandi abatavuga rumwe n'ubutegetsi. Dusesengure mu by'ukuri kuva kuri kudeta yo ku Rucunshu yo muri 1896, ukuntu nyine u Rwanda rwatangiye kubyara inkubi z'impunzi kugeza n'ubu. Noneho muri izo mpunzi hakaba haragiye havamo abagiye bagerageza kugaragaza ibitekerezo bitandukanye n'ibya leta, kandi bakabigaragariza mu buhungiro, kubera ko mu gihugu kuva kiriya gihe utaravugaga rumwe n'ingoma, iyo yavugaga nyine yagwaga aho ngaho. Icyo kintu kuva mu gihe cya Rucunshu kugeza ubu ntabwo cyahindutse, n'ubu niko bikimeze. Tuzasesengura, hari abantu bibaza batari ko uwo Kagame abantu bavuga ni mu ntoki, nawe tuzamugarukaho, dusesengure duhereye mbese ku bantu babaye hafi ye, abantu bagiye bamukurikirana, haba ari mu madisikuru, haba ari no mu bikorwa bitandukanye agenda akora kugeza magingo aya. Inyandiko yacu tunasuzuma mbese uko tubona ejo hazaza, guhanga u Rwanda bundi bushya. U Rwanda tubona ubu siko rwamye ruteye. Dufatiye ku buryo amateka y'isi n'ay'abantu agenda ahinduka, u Rwanda rwaciye mu nzira ndende narwo mu byerekeye imibanire mbonezamubano ku mugabane wa Afurika. Turi Abanyafurika batuye mu karere ko hagati y'ibiyaga bigari, ku buryo mu by'ukuri akabaye kose muri kariya gace kagira ingaruka kuri buri gihugu cyo muri kariya gace. Wasubiza amaso inyuma mu mateka ukareba, cyangwa se wanarebera no ku biriho biba muri iki gihe. Abanyarwanda n'abanyamahanga bagerageje gushingira ku ntekerezo zinyuranye ngo bahindure inzira y'amateka yacu. Twarishwe, turanica, tuvuga ko turwanira igihugu n'inyungu zabo dufite icyo duhuriyeho. Abanyarwanda bishe abana babo, ababyeyi, abaturanyi, inshuti ndetse na bene wabo. U Rwanda rwavuye bigoranye ku ngoyi ya cyami na gikolonize rwimika repubulika, ariko ntirwakuramo amasomo yarakenewe kandi yari ngombwa mu kuvugurura u Rwanda. Aho nyine tuzahasesengura mu buryo bwimbitse mu bice tuzagenda
dukora mu by'iki kiganiro. Abanyarwanda bonyine nibo bashobora kandi bagomba kubikora, nibo bagomba guharanira ko igihugu cyabo gitungana kikaba igihugu, uriya muco wo kwica, uriya muco wo kurunda ubutegetsi mu maboko y'umutegetsi umwe, iriya mico igacika burundu kugira ngo abadukomokaho n'abazabakomokaho bazabe mu gihugu kibaha umutekano. Hari za gahunda nyinshi cyane duteganya kuzakora kugira ngo ibi bintu bizashoboke, kugira ngo mu by'ukuri bigaragare ko ibyo tuvuga atari ururimi gusa. Ingingo tuzashingiraho tuzazisobanura muri ibi biganiro, twerekane mu by'ukuri ni iki cyakorwa kugira ngo duhange u Rwanda bundi bushya. Ibyo tuzabisobanura nyine muri ibi biganiro, cyane cyane ikintu gikomeye ni uguhuza Abanyarwanda. Guhuza Abanyarwanda bakongera bakaba nyine bene Kanyarwanda, basangiye igihugu, basangiye gupfa no gukira, basangiye byose mu gihugu cyabo, kandi buri wese agaharanira ko buri wese agira uburenganzira bungana n'ubwundi ku gihugu cye. Tuzanasesengura kandi n'ikindi tubona cyafashe cyane, ndashaka kuvuga ahangaha, u Rwanda mu by'ukuri ni igihugu gitoya cy'abaturage benshi, abaturage bagenda biyongera cyane ku buryo nko mu myaka 50 mu myaka 100 iri imbere, iyo urebye usanga Abanyarwanda bazaba bamaze kuba benshi, bamaze kugera muri za miliyoni, ndibaza muri za 60. Birumvikana rero ko icyo gihe ntabwo ari bwo abantu bazashaka ibisubizo by'u Rwanda rw'ejo. Bigomba gutekerezwa ubu ngubu nta kuzarira. Abantu bagatekereza yuko uko Abanyarwanda bagenda biyongera kandi n'ibibazo bitarakemuwe bagenda barunda ibindi hejuru yabyo, nyine ibyo byose ni ngombwa ko abantu babitekerezaho kandi bagatekereza iyo nzira ubu ngubu, nta kuzarira ngo abantu bazabikora igihe iki n'iki mu gihe kiri imbere. Niyo mpamvu rero twahisemo gutanga ibitekerezo byacu mu buryo bunonosoye, twerekana mu by'ukuri hakorwa iki kugira ngo u Rwanda rugangahurwe, u Rwanda rwongere kuba u Rwanda, u Rwanda ruha amahoro abana barwo. Ibyo nyine turabisesengura mu bice bizakurikiraho, hanyuma tukagera no ku kintu cyo kurema igihugu kimwe u Rwanda ruhuriyeho n'ibihugu bya Afurika y'Iburasirazuba. Aha tuhabona igisubizo gikomeye cyane. Mu mwaka wa 2050 abaturage ba Tanzania ubu ngubu bazaba bageze kuri miliyoni 137, aba Uganda miliyoni 100, aba Kenya miliyoni 97, aba Burundi miliyoni 25, aba Rwanda miliyoni 24, aba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo miliyoni 200, aba Sudani y'Epfo miliyoni 20. Birumvikana ko muri kariya gace kose abaturage bazaba barenze miliyoni 600 mu mwaka w'2050 n'ejo bundi. Mu mwaka muri za 2100 abaturage bose babiriya bice biriya bihugu bazaba bamaze kurenga miliyari na miliyoni 26. Birumvikana rero ko amahirwe n'amakuba y'abavuka ubu n'abakuru babo nta kabuza azagengwa n'ibibazo n'ibisubizo ako karere kazaba gahanganye nabyo kiriya gihe mu gihe kiri imbere. Niyo mpamvu rero twe tubona guharanira ko habaho igihugu cya Afurika y'Iburasirazuba ari ikintu gikomeye cyane. Bityo noneho n'irihangana ryo mu Rwanda hagati y'amoko abiri atatu, cyane cyane amoko abiri n'iyahangana Abahutu n'Abatutsi, iryo hangana igihe u Rwanda ruzaba rwagiye muri cya gihugu gihuriyeho n'ibindi kirimo amoko 70, ndibaza ko icyo kibazo kizakemuka, ndetse n'ikibazo cyo kurwanira agahugu gatoya abantu bakakarwaniramo. Icyo gihe mbese hazaba hari umuntu azaba afite amahirwe yo gutura aho ashaka muri cya gihugu cya Afurika y'Iburasirazuba, cya gihugu kinini nyine cyaguye. Bityo abantu ntibagire bagacika kuri iki kibazo cyo kugira ngo barwanire utuntu tw'ubusabusa, usange ndetse binagira n'ingaruka zikomeye muri politiki yo mu gihugu. Nagira ngo rero no gutinda cyane
kuri ibi ngibi kuko n'ubundi tuzabigarukaho mu biganiro tuzakora imbere. Turangiza ariko yenda ko nagira ngo mvuge mbere yuko nsubiza ijambo Bwana Yozefu Ngarambe, ndagira mvuge yuko iyi nyandiko yacu irangiza duhamagarira abantu cyane cyane abanyarwanda, tubahamagarira guhaguruka ubu ngubu, nta gutegereza, nta kuzarira, bagahaguruka tugashaka ibisubizo, tugaharanira yuko igihugu cyacu kiba igihugu buri munyarwanda wese, yaba umuhutu, umututsi, umutwa, igihugu yibonamo, igihugu kandi giha umutekano buri wese, igihugu giha uburenganzira bungana n'abanyarwanda bose, igihugu gica ukubiri. N'ibi byose byahinduye igihugu ikintu kimeze nk'amatongo cyangwa n'amariba. Ndagira ngo rero Bwana Yozefu Ngarambe, ijambo wampaye naritindanye, ariko byari ngombwa yenda ko ntanga incamake y'iriya nyandiko yacu tuzagenda tuganiraho muri ibiganiro duteganya kandi dutangiye ubu ngubu. Ndagira ngo ngusubize ijambo, urakoze cyane. Ndagushimiye cyane muvandimwe Sixbert. Nshuti muduteze amatwi, mukomeje kumva ikiganiro Impagarike y'u Rwanda 2021 igice cya mbere. Mugenzi wacu Sixbert yamaze kutugezaho imirongo migari igize iyo nyandiko ndende, ariko mu by'ukuri ikomeye cyane, iva imuzi ibibazo by'u Rwanda igatanga n'ibisubizo. Muvandimwe Theogene rero, nta kwizimba amagambo kuko n'igihe kiriho kiragenda, nagira ngo ufate ijambo noneho ubwire abariho batwumva, mu by'ukuri utangire nyine ikiganiro kuri iyo nyandiko muri kino gice cya mbere, nko gutangira n'indiburiro. Mu by'ukuri iryo jambo nubwo Sixbert yarikoresheje, ariko nagira ngo ube ari wowe uriduha, bityo abazakurikira ibiganiro bitanye nyine bagira amashyushyu, duhereye ku kiganiro cy'ubutaha. Ijambo ni ryawe. Murakoze cyane Yozefu, muranyumva neza? Turakumva neza cyane. Murakoze, ngushimire uko watangiye ikiganiro. Nashimiye Sixbert kuko mu by'ukuri ahubwo amagambo yamaze kuvuga n'ukuntu atanze incamake y'inyandiko, n'uwashaka nyine yahagararira ahangaha, ariko kuko ari ibiganiro byo twiyemeje kuzagezaho abanyarwanda, ubwo turatangirira mu mizi, kandi tubasaba ko bazatwihanganira kuko bizamara igihe kitari gitoya. Iyo mirongo mikuru, iyo mirongo migari yo Sixbert yavuze, bizadutwara igihe kuganira n'abanyarwanda. Mu by'ukuri mu ntangiriro y'inyandiko naho dutangirira, ni ahantu hakwiriye kumvikana kuko igihugu cyacu, abanyarwanda baba bari mu gihugu, abari hanze, ni igihugu kiri mu byo abanyarwanda bagira amagambo ubundi koko aba afite uburemere, kiri mu kangaratete. Rimwe na rimwe n'iyo ubirebye, hari igihe ku ruhande rumwe aba ari ibintu bibabaje cyane, kuko ahanini icyakomeje kuranga u Rwanda n'abanyarwanda ni urupfu kurusha ubuzima. Ku ruhande rumwe rero nibyo tubona cyane cyane nk'ibyo Sixbert yavuze, nk'ukuntu tuzasubira mu mateka tukavuga n'ukuntu ubuzima bw'abanyarwanda bumeze kuri iki gihe, bikomeje kurangwa n'ibyo bintu bibi gusa. Ku rundi ruhande bigasa nk'aho ari nk'abantu bari mu ikinamico. Ubutegetsi buba buriho, cyane cyane ubwo tuvuga muri iki gihe, aho duhera ni muri iki gihe, ugasanga nabwo busa nk'aho buri mu ikinamico. Ariko duhereye ku bibi, namwe murebe ibyago abanyarwanda bagize muri 21. Habanje igihugu kuba gifunze, mu by'ukuri imipaka ifunze, abanyarwanda badashobora kunyarukira i Burundi, badashobora kujya muri Uganda. Bakiri muri icyo gifungo haziramo noneho COVID, iyi virusi ya corona. Ni ukuvuga ngo iyi virusi ya corona nayo ije
abantu mbese bategeka nk'ukuntu Kagame ategeka baba bagize imana, kuko byasabye ibihugu byose n'ibihangange nk'iki ngiki tubamo n'Ubufaransa n'aho mutuye Joseph na Sixbert, ibintu byose birafungwa. Ariko urumva mu Rwanda aho byasanze n'ubundi Kagame u Rwanda yaruhinduye nka gereza, noneho aboneraho noneho n'abantu kongera kubafungira mu gihugu nk'ukuntu bimeze. Namwe muriyumvisha, twese turiyumvisha uko ubuzima mu Rwanda bumeze. Ariko si nabyo byonyine, hari ibintu byagiye biranga u Rwanda muri iki gihe. Bimwe muri ibyo ngibyo tuvuga byakomeje kuvugwa mu mwaka ushize 2021 n'uyu mwaka utangira. Hari ukwicwa kwa Kizito Mihigo, hari gufungwa kw'abantu bakomeje gufungwa nyine nka Damange, hari Aimable Karasira wafunzwe muri iki gihe, hari Rusesabagina washimuswe Dubai bakamushyira mu mapingu bakamugeza i Kigali akaba afunze. Hari ibintu by'izi manza nyine twakomeje gukurikirana kuva umwaka ushize, z'abitwa ngo baraburana ko ari abantu bahungabanya umutekano w'igihugu. Ariko noneho wakomeza ukareba imyifatire y'abanyamahanga bamwe na Kagame, cyane cyane Ubufaransa, bigomba kuba byaratangaje abantu benshi kubona Kagame noneho n'Ubufaransa ricira hanikubite ngo umubano hagati y'u Rwanda n'Ubufaransa byatangiriye kuri Sarkozy bikaba bigeze kuri Macron. Nguwo Kagame mu Bufaransa. Ibyo bintu byose iyo ubibona ku ruhande hamwe amaraporo acicikana, hari iriya bita News Report, raporo ya News, uyu munyamerika, akabaho raporo yakozwe na komisiyo ikuriwe n'Umufaransa de Clat. Ibyo bintu byose iyo ubibonye hari igihe bisa nk'urujijo, ukabona mbese cyane cyane no ku Banyarwanda kubera ubwihebe bafite, bisa nkaho bamwe bumva mbese byararangiye, mbese ari abantu bakajya mu kwiheba gusa, bagategereza batazi n'icyo bategereje. Abandi muri bo tukirirwa mu bihuha. Muzi ko habaye ibihuha byinshi cyane by'uko Kagame yapfuye, ko atakiriho. Ibyo bintu byose bifitanye isano, kuko mu by'ukuri byerekana uko u Rwanda rumeze uyu munsi. Ruri mu buzima mbese butoroshye na gato, kugezaho Abanyarwanda ahanini kubera abari mu gihugu, abari hanze y'igihugu, gusa nkaho mbese hari amagambo mu Cyongereza abantu bakunze gukoresha yo kuvuga ngo ni modi umuntu arimo nka za nyamaswa zo mu ishyamba, iyi ntare yirukankanye isha. Kubera uko imibiri y'inyamaswa n'iyacu ukuntu iteye, inyamaswa ihitamo kurwana cyangwa se kwiruka, gukizwa n'amaguru, cyangwa se rimwe na rimwe ubwonko bugasa nkaho buhagaze, akajya mu cyo bita freeze, mbese kujya ugasa nkaho nta buzima ugifite, ugahagarara aho ngaho nyine. Iyo ntare ikaza igafata ibyo igomba kurya ikarya. So babyita ngo ni fight, flight or freeze mode. Ubundi bakunze kubikoresha nyine mu ntuza muri izo nyamaswa zo mu ishyamba. Ariko natwe no mu buzima, no muri uko abantu bateye, kandi hari byinshi dusangiye n'inyamaswa. Abanyarwanda bari muri iyo kondisiyo, turi muri ubwo buzima, dukizwa n'amaguru tugahunga,
abenshi mu gihugu bakajya muri icyo kintu cyo kuba usa nkaho nta buzima bukikurimo ugategereza icyo Kagame azakugenera. Abenshi nyine nabo bagatekereza ibyo kurwana bakajya muri ayo mashyamba yo muri Kongo, nibo yirwa yica yerekana imirambo, abandi akabazana akajya muri ririya kinamico ryo bita ngo ni ubutabera bwo mu Rwanda. Ibi bintu rero impamvu dutangira kuri ibyo ngibyo cyane cyane tukajya no mu mizi, no kugira ngo tugerageze kuva mu bintu byo guhora dutekereza akantu kamwe kaba, abantu bakasakuza tukavuza induru hanyuma bigacayuka twongera tugaceceka. Hakazaba kandi washimuswe n'uwo nguwo tukavuza induru, cyangwa se uwapfuye tukavuza induru, ariko ntibimara kabiri bigasa nkaho ibyo ngibyo nanone ari ibintu birushaho gutiza umurindi ubutegetsi buba buteye nk'ubwa Kagame uko buteye. Ariyo mpamvu nyine byadusabye kujya muri iyo mizi kugira ngo turebe ibyo dusangiye n'ibindi bihe byashize, ariko noneho turebe no muri iki gihe cyo turimo ibyo tugomba kuvura ni ibihe, ibyo tugomba guhagarika ni ibihe, indwara turwaye ni iyihe, umuti ushoboka washobora kuvura indwara abanyarwanda bamaranye imyaka. Urumva twatangiriye kuri Rucunshu, ariko twari tubuze no kureba no muri yindi myaka magana n'amagana u Rwanda rwabayeho. Ariko icyo cyane cyane icyo dukomeza kwerekana ni uko u Rwanda ntabwo ari urw'abami cyangwa se ba perezida barutegeka inyuma y'ubutegetsi bwa gikoloni kurangira. Amateka y'u Rwanda n'ay'abanyarwanda, kandi abanyarwanda babayeho yewe n'abami batariga kubaho mu Rwanda. U Rwanda rwabayeho. Ntabwo u Rwanda rero tuvuga ari iriya misozi gusa n'ibiyaga dukunze gutaka mu ndirimbo, kuko ibyo ngibyo wanavuga uti wenda iyo misozi yo izahoraho, uretse ko nayo yahindutse, kuko nta bintu bidahinduka ku isi, kuko isi nayo ni agace gatoya cyane k'ibyaremwe cyangwa se ibiriho. Ariko abantu bo baraza bakazabaho, ubaye imyaka myinshi muri iki gihe wenda tuvuga ko bazageza muri 80, 90, wenda bazageza no mu 100, ariko imyaka 100 mu mibereho y'igihugu ni igihe gitoya cyane. Nk'ukuntu hari igihe kinini, kuko hari byinshi bishobora gukorwa muri icyo gihe na byinshi bishobora kwangizwa muri icyo gihe. Yewe n'imyaka 27 yo Kagame ategetse iki gihugu, ibyo yangije abantu barabibona, barabisobanukiwe. Nta n'uwakwirengagiza ko buri butegetsi buzeho bugiyeho hari ibyo bwubaka, ariko ibyo si byo tuvuga cyane. Ariko icyo tugerageza kuvuga ni indwara yabaye karande mu Banyarwanda, ikaba imaze iyi myaka yose 127. Buri gihe haboneka abantu bavuga bati umuti twawubonye n'uyu nguyu, nyamara uwo muti amaherezo ugahinduka uburozi, ugasiga benshi nyine bapfuye. Nta gihe mu buzima bw'u Rwanda twari twarigeze kumva ibintu byitwa jenoside. Nta gihe mu Banyarwanda twari twarumvise abantu bahunga ibihumbi n'ibihumbi, za miliyoni zigahunga igihugu, abandi bakaba ngo bavanywe mu byabo, nk'ukuntu twari tumeze muri 94, cyangwa se nk'ukuntu twahunze 59 tukava muri izo nkambi turi Abatutsi, Abahutu bakaza nabo bakinjira izo nkambi zo twakuriyemo, zo twabayemo. Ibyo bintu, jenoside, ubuhunzi, kwica, gukora mbese gutegekesha igitugu nk'ukuntu bimeze kuri iki gihe ku butegetsi bwa Kagame, ibyo bintu iyo turarangije amaso dusanga ibyo bintu byarabayeho, bimwe byarabayeho mu gihe cyashize, ariko ubukana bwabyo bugenda bwiyongera uko ingoma isimbuye indi.
ibyo rero nibyo dutangiriraho twibaza nyine biterwa n'iki, indwara ni iyihe, twayivura dute, abayivura ni bande, izavurwa ryari. Ibyo nibyo twibandaho muri iyi nyandiko. Uwo ni nk'umusogongero, ariko tuzakomeza ibi biganiro buri cyumweru buhoro buhoro, ariko dusaba n'abanyarwanda kugira ngo ibyo tuvuga bye kuba gusa hari imvugo abantu bakunze kuvuga ngo iyo ni politike, ngo ibyo ni politike, ariko ibyo tuvuga ni ubuzima bw'abanyarwanda, ntabwo ari politike gusa, kuko ubuzima bw'igihugu ntabwo ari politike gusa. Ubuzima bw'igihugu ni ubuzima sosiyete nyarwanda ibamo. Abenshi mu buzima bw'igihugu ntabwo baba muri politike, ariko politike ibafiteho ingaruka, ukuntu nabo bagize ijambo muri iyo politike, kumva ko igihugu ari icyabo, bakwiye kukigiramo uruhare, bakavuga ikibari ku mutima, bakumva bakwiriye kugira uruhare mu gushakisha ibisubizo no kugabanya ibibazo. Icyo gihe uru rugamba rwo twatangiye ntabwo rwavunana cyane, kandi ntirwamara n'igihe kirekire, uretse ko urugamba rwo kubaka igihugu rwo ruhoraho. Ariko ndavuga ibyo kurandura ubutegetsi buteye nk'ubwa Kagame, buje busimbura n'ubundi bwari bumeze nk'ubwe, ariko wenda ubwe burusha ubukana. Ibyo ni uburenganzira bw'abanyarwanda, ntabwo bakwiriye kubisabira imbabazi. Ibyo rero nibyo tugerageza gusobanura muri iyi nyandiko, kandi twizera yuko bizaduha umwanya uhagije wo kuganira n'abanyarwanda, tukunganirana, kuko ibi ni ibitekerezo byacu nk'ishyaka cyangwa se umuryango Rwanda Truth Commission, ariko kandi dushingira ku byo twumvise mu banyarwanda bavuga muri iki gihe, ibyo babamo muri iki gihe, ibibazo byo bafite. Ariko si ukuvuga ngo ibyo ni byo bitekerezo byonyine biriho, ahubwo icyangombwa ni uko byadufasha kugira ngo twegerane nk'abanyarwanda, tubiganireho, tubishakire umuti uhamye kandi umuti uramba. N'ibyo Joseph na Sixbert naba ntangiriyeho nk'umusogongero, ndumva ahanini ari ugusaba abanyarwanda kugira ngo bazakomeze gukurikirana ibi biganiro byacu no gutanga ibitekerezo, kugira ngo twese hamwe dushakire umuti ibibazo biremereye cyane abanyarwanda bafite, kandi turamutse tudakemuye tugomba kumva ko ari byo tuzasigira abana bacu n'abuzukuru bacu. Nabandekeye aho ngaho, Joseph. Ndagushimiye cyane kuri uwo musogongero, iri buriro mu ry'ino nyandiko introduction ku kiganiro cy'uno munsi. Rero turiho turagana ku musozo, kuko nyine nibyo twari twateganyije kubabwira imirongo migari y'iriya nyandiko impagarike y'u Rwanda 2020. Niko twari twateguye kino kiganiro, bityo rero imirongo migari mwayumvise inshuti muduteze amatwi. Umusogongero iburiro muraryumvise nk'uko turigejweho n'umuvandimwe Theogene Rudasingwa, ariko rero umunota umwe gusa, mu munota umwe muvandimwe Sixbert, muri ino nyandiko turakoresha ijambo rikomeye cyane, impagarike y'u Rwanda 2021. Simpamya ko n'abakuru mu by'ukuri ijambo impagarike bose barizi. Impagarike y'u Rwanda 2021 mu by'ukuri mu magambo yoroshye warisobanura ute mbere yo kugira ngo nyine turangize? Urakoze cyane Joseph Ngarambe. Ndagira ngo nanashimire Dr. Theogene Rudasingwa ku bintu atuganiriye by'umusogongero mu by'ukuri w'iriya nyandiko twatangaje n'uburyo bisobanuye. Urambaje rero uti impagarike, mu by'ukuri yenda hari abantu bakwibaza bati impagarike ni iki? Kera twe tukiri batoya
ndibuka ko abantu bararamukanyaga ngo waramukanye impagarike n'ubugingo. Icyo rwose ni ikintu mu kinyarwanda cyari gihari, n'ubwo ndibaza ko bakigikoresha, n'ubwo nyine ubu ngubu ikinyarwanda kiriho kigenda kizimira, kandi biranumvikana iyo abantu bahaye imbaraga indimi mvamahanga, indimi zabo zirahwekera zigasinzira. Impagarike rero nyine ni ukuvuga u Rwanda ruhagaze rute. Twe rero tukarusesengura uko ruhagaze ubu ngubu, aho ruvuye n'aho rugana. Noneho nyine tukerekana ibibazo uko biteye, tukerekana n'ibisubizo twe tubona byakemura icyo kibazo. Ndumva aho ngaho ngusubije. Akandi gato rajya nongereho kuko wampaye ijambo nyine, ntabwo mbatindira rwose, ni aho Dr. Theogene Rudasingwa yari yavuze ati abanyarwanda ubu mbese basa n'abari mu mutego. Hari aho yakoresheje ngo fight flight freeze. Nyine avuga ati amahitamo bafite ni make cyane, guhangana, kuyabangira ingata nk'amaguru ya sarwaya, cyangwa se kumira hamwe ugategereza, mbese ukaguma ukumira ku mwite ugahebera urwaje. Kuko abanyarwanda niko bameze. Guhanganira abantu ntibabishoboye. Inshuro zose byagiye bigeragezwa, ibyo byose hari uwatsindaga, noneho utsinze kandi agatwara byose, ntanatekereze ko n'abandi nabo bagomba kugira uruhare ku gihugu. Abandi bagahunga nk'uko natwe turi impunzi, abandi bakumira aho bari, bagategereza bati nyagasani azaturwanaho. Nkeka ko ari imwe mu mpamvu zanatumye amadini mu Rwanda ubu yariyongera akaba menshi cyane. Abantu rwose uwo mugani uwo ari we wese aragusengera, usuhuje aragusengera. Usanga ari ikintu gikomeye cyane, abantu barishyize mu maboko ya nyagasani, ariko nanone ugasanga ari nk'uburyo bwo kugira ngo bahunge, ariko bagahungira muri iryo sengesho, bagahungira mu gihugu aho ngaho bategereje. Nako nagira ngo nsobanure yenda kugira ngo aba batasobanukiwe neza bahasobanukirwa naho. Murakoze cyane muvandimwe Sixbert. Turi ku musozo wa kino kiganiro impagarike y'u Rwanda 2021, igice cyacyo cya mbere. Impagarike y'u Rwanda 2021, the state of the nation 2021, cyangwa se l'état de la nation 2021. Sinzi niba nubwo numvise wasezeye muvandimwe Theogene, numvise wabaye nk'usezera, niba wenda ushaka kwifatira ijambo ry'umunota umwe gusa, nabyo nta wabikuza, ukanakangurira nyine abazaza kumva igice cya kabiri cya kino kiganiro impagarike y'u Rwanda 2021, ibyo tubateganyirije ejo bundi mu cyumweru gitaha. Ijambo ni ryawe niba wenda wumva kirifite. Urakoze Joseph. Mu by'ukuri ndumva nta kindi cyo nakongeraho uretse kuvuga ko iyo wumva Kagame n'abambari be bavuga u Rwanda, hari u Rwanda rwo bavuga, ariko hari urundi Rwanda. Mu by'ukuri rero inyandiko yacu yerekana urundi Rwanda rutari ruriya rwo Kagame avuga, kuko urwo Kagame avuga ni urutemba amata n'ubuki. Ariko kandi u Rwanda nyakuri abanyarwanda babamo, babayemo, cyangwa se abaruhunze, ariko cyane cyane n'abarurimo. U Rwanda rwo Kagame avuga, hari igihe wicara ukumva muri disikuru ye ukibaza utari ko ururiya Rwanda rwo Kagame avuga ni uruhe. Icyo kintu cyo kuvuga urundi Rwanda rw'abanyarwanda babayemo, ariko noneho no kureba u Rwanda rundi rwo abanyarwanda bagomba kwiremera, kuko nubwo tutinda ku mateka tukagira ibyo tuyavugaho, amateka nta kindi adufasha uretse kwigamo amasomo. Yego ibyiza kuko byabaye mu mateka, tukareba n'umuco wacu tukareba uko tubikomeza, ariko ibikosamiye tukabikosora, tukubaka urundi Rwanda. Ntabwo rero u Rwanda rwo Kagame avuga
we yibera mu yindi si hamwe n'abo ngabo yirirwa acungeramo abamutonyagiza abo yishyura amafaranga kugira ngo bandike amaraporo n'ibindi amuvanaho ibyaha kandi azi ko ibyo byaha yabikoze, akabwira abantu ko ari abakire mu gihugu kandi azi ko bakennye, akavuga ko bafite ibibahagije kandi bazi ko bashonje. Burya rero ntabwo ushobora kubeshya umushonje kumubwira ko ahaze uba wigiza nkana. U Rwanda rwo Kagame avuga ni u Rwanda rumwe rwe n'agatsiko ke, ariko u Rwanda nyakuri nirwo tugerageza kwerekana muri iyi nyandiko, ariko cyane cyane ikiruta nuko tugerageza kwereka urundi Rwanda twese hamwe dushobora kuba nako twese dufitiye ububasha dushyize hamwe twakubaka kandi tukazasigira abana bacu n'abuzukuru bacu. Urakoze cyane muvandimwe Theogene. Ubutaha rero amateka mwayavuzeho mwembi, ari Shakespeare nawe, ariko byari nyine umusogongero. Tuzayagarukaho kuko abanyarwanda n'amateka yacu ntabwo agomba kwandikwa uko abonye, kandi rero ngo utazi yava ntamenya n'iyajya. Nibyo tuzaheraho mu kiganiro gitaha, ndetse twazabona akanya tukazakomeza twumva turebera hamwe uko ibintu biteye nuko naho bigenda byerekeza. Nibutse ko aho hose tugenda tunatanga ibisubizo. Muri kino kiganiro Impagarike y'u Rwanda 2021 mu gice cya mbere, mwari kumwe nanjye Joseph Ngarambe hamwe na bagenzi banjye Shakespeare na Theogene, twafatanyije kugitegura. Muraharyana n'inshuti za Radio Ishakwe, naho ubutaha rwose murahishiwe n'ikiganiro gikomeye n'ibiganiro bikomeye cyane tubateganyirije, tuzabaha mu bice byinshi.